Inkuru nziza ku banyarwanda muri rusange. Iyi nkuru irareba buri munyarwanda wese ufite inzu mu mujyi wa Kigali cyangwa ufite ikibanza mu mujyi wa Kigali. Iyi nkuru irakureba cyane cyane cyane, ndetse mu gihe icyangombwa cyo kubaka cyangwa cyo kuvugurura inyubako cyamaraga igihe kinini kitarasohoka, umwaka wa 2025 ibintu ngiye kubabwira bizatangira gukurikizwa neza cyane. Umwaka wa 2026 bizatangira gushyirwa mu bikorwa, birimo birirwaho mu gihe umuntu ashaka icyangombwa cyo kubaka akamara igihe kinini utarakibona. Ndashaka kubabwira igihe iki cyangombwa uzajya ukibonera cyo kugira ngo wubake cyangwa uvugurure inyubako zawe. Mu gihe uri kubaka inyubako itajyanye n'igishushanyo mbonera igomba gusenywa igakurwaho. Mu gihe uzubaka inzu baguhaye icyangombwa cyo kubaka igikoni ukahita wubaka kadestara, iyo nzu izasenywa kubera ko izaba yubatse mu buryo butajyanye n'amategeko. Reka mbabwire rino tangazo. Iri tangazo rirareba buri munyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo rirakureba muntu ufite inzu muri Kigali cyangwa ubutaka cyangwa ikibanza muri rusange. Iri tangazo rirakureba. Guhera umwaka utaha mu mujyi wa Kigali, ibyangombwa byo kubaka bizajya bitangwa mu minsi 10. Ibyangombwa byo kubaka mu mujyi wa Kigali bizajya bitangwa iminsi 10. Ako karugira ngo mwakumvise. Ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe wakaga icyangombwa kikamara igihe kinini kitaraza, warategereje ibisubizo, warahebye, kikamara amezi 2-3 kitaraza, ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo ibi bizatangira gukurikizwa mu mwaka wa 2026, mu gihe icyangombwa cyo kubaka mu mujyi wa Kigali kizajya kimara iminsi 10 yonyine kigahita kiza. Ibi bintu birareba abenjeniyeri bakora akazi ko kubaka cyangwa bakunze gukoresha akazi ko kubakisha, cyangwa umuturage ufite ikibanza ashaka kubaka. Ibi bintu birakureba muri rusange. Nawe ushaka kugura ikibanza birakureba kubera yuko uzakenera kucyubaka. Nutacyubaka bizareba umuntu uzakigurisha. No kuvuga ngo ni urusobe rw'uruhererekane. Ndetse ubwo mbamaze mu ngenge nimuzongere kumbaza kino kibazo cyangwa nabakoreye ubuvugizi. Iki cyangombwa kigiye kujya gisohoka mu minsi 10 yonyine. Iki cyangombwa kigiye kuzajya gisohoka mu gihe habwe mwubake inzu zanyu, kandi mwubake nk'uko igishushanyo mbonera kimeze. Iyi ni incamake y'amakuru ngiye kwibagezaho. Nitwurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banze kuzina rya Kidasamura Movie. Kora subscribe kuno muyoboro wa Kidasamura Movie kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ugize ikibazo kwano makuru cyangwa kwano magambo tuba twashyize mu izi video, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp yacu. Reka dutangire inkuru. Inama y'inteko rusange yateranye kugira ngo bige ku iki kibazo cyari kimaze iminsi kivurwa ngo ibyangombwa ngo biratinda. Guhera umwaka utaha mu mujyi wa Kigali, ibyangombwa byo kubaka bizajya bitangwa mu minsi 10. Ni ukuvuga ngo umwaka utaha, uyu mwaka wa 2025 nituvamo umwaka wa 2026 nibwo ibi bintu bizatangira gukurikizwa. Ibi bintu nimubyumve nabi ngo muhite mutangira kurikara ngo kuki ishonatse cyangombwa kitasohotse. Ibi bintu bizatangira gukurikizwa umwaka utaha. Nyabuneka iyi video uyumve neza. Kwaka icyangombwa kigasohoka mu minsi 10 bizatangira mu mwaka utaha. Umuntu utabyumvise subiza inyuma ubyumve. Icyangombwa kizajya gitangwa mu minsi 10 kandi bizatangira mu mwaka utaha. Ibintu mbabwira mba nabihagazeho n'amaguru abiri, nibiba byatangajwe n'ibinyamakuru bikomeye cyane byigerera mu bihugu bitandukanye cyangwa byigerera yo muri rusange. Kora subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi. Imana iguhe ubuzima, amafaranga n'ibindi byinshi bitandukanye. Imana ikurinde kandi natwe iturinde. Gahunda za Kidasamura Movie zirakomeje. Kora subscribe kuri Kidasamura Movie kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Kwa subscribe rero kugira ngo biguheshe kuzajya ubona amakuru. Kidasamura Movie hari filime agiye kubasohorera yitwa Ubuzima bwa Kigali. Muzajya muyisanga kuri YouTube channel za Kidasamura Movie. N'ahandi filime isohokera ni kuri Kidasamura Movie. Kora subscribe rero kugira ngo byose nibizajya biza uzajya ubibona. Ugize ikibazo kwano makuru watumenyesha kuri ya nimero dusanzwe tubaha.
iwawe habereye amahano cyangwa amakosa, waduhamagara kuri ya nimero tukaza tukagukorera ubuvugizi cyangwa tukakuzanira ubutabazi. Dufite abambasaderi batandukanye bahita bakugeraho bakagufasha byihutirwa cyane. Murakoze, Imana ibahe umugisha, ubuzima n'amafaranga.